bongera kubasuhuza mwebwe muteze amatwi ikiganiro iki ni ikiganiro tinyuka rubyiruko aho turi gusanga urubyiruko rwamaze gutinyuka rukaba hari byo rwakoze rurimo rukora ubu ngubu ahangaha ni ikiganiro kigamije gutinyura urubyiruko njyewe amazina yanjye nitwa François Xavier bazwi ku izina rya Rukundo Savio wowe waba witwa nde banyita John Ngirente John Ngirente John Ngirente tugusanze muri iyi hoteli ya Eastland ese ugenazemo igihe kigari kandi iki uburyo iyi hoteli imaze kukubakira izina ese uburyo ki watinyutse ukaza gusaba akazi muri iyi hoteli uratubwira uburyo wagize icyo gitekerezo kuba waratinyutse ukaba ati nge Ngirente ndaje ngiye gusaba muri hoteli akazi hari urubyiruko rwinshi hano hanze rufite ubwoba rukitinya kuba rwaza gusaba akazi kaba ari aka hoteli kaba aka resitora umugute wagize igitekerezo cyo gutinyuka kugira ngo uze muri iyi hoteli so hoteli nyimazemo imyaka itatu naje nyuma yo kurangiza amasomo yanjye mu kigo cya Saka Street Health Children Center Association nibyo cyantinyuye kimubumenyi za kuza kwaka akazi muri iyi hoteli basanga ubumenyi mfite nakuye ku ishuri kuri icyo kigo burahambaye bangiriye icyizere bampa akazi mba chef de cuisine turigaragaza akazi turagakora ibintu bigenda neza hari akantu numvishemo ukimara kwiga byumvikane yuko amasomo wari warakurikiranye utageze wenda ama chance yo kuba wabonamo akazi uravuga ati SS nakomeza kwicara kandi hari ikindi kigo gishobora kuma ubumenyi icyo kigo cyasaka ese iyo saka kugira ngo dutinyure urundi rubyiruko rwarangije amashuri nago ruri hano hanze mugumva yuko rugomba gukomeza rukwicarira rukoza akarenge icyo kigo waturangira akarere giherereyemo ukatubwira natwe urundi rubyiruko ruri hanze rukaza rukajya kukiyoboka icyo kigo ni ikigo cyiza giherereye mu karere ka Kayonza umurenge wa Mukarange akagari ka Nyagatovu hano hafi na hoteli Eastland hafi naho nkorera byumvikane yuko wajyaga kwiga ukaza ukarambagiza akazi narajyaga kwiga nkaza nkarambagiza akazi kabisa uko bisa kose wari umuhanga ubu ngubu muri iyo hoteli urimo uri chef de cuisine ese mu bumenyi hari ibintu umuntu akura akunda waba warakundaga iki kugira ngo twumve yuko nimba koko wabihujije n'abo ngubu akazi ukora watubwira ugatinya urundi kera nk'umwana nakundaga guteka banzaga mu rugo bagasanga nigaragaje nabisobanuye kabisa buriya nagiye narasoje kwiga mbona ibintu nkiza ntabwo bikunze ko mbibonamo akazi kubera ko ikintu kigezweho ni imyuga nari narize amaseyanse biba ngombwa ko njya kwiga iyo myuga biba bihuye neza nuko nabikundaga mba ndigaragaje kabisa ibintu bigendekamo neza ubu ibintu ni gahunda mwabyumviye rero urubyiruko ubu ngubu ikintu cyose inzozi zawe inzozi wiyumvamo nizo Imana iguhuramo umugisha uyu musore Ngirente ubu ngubu chef de cuisine yakuze iwabo bamusiga mu rugo amasaha yo kujya ku ishuri ataragera agasigara ateka byumvikane n'ibiryo watekaga ababyeyi basanga bimeze neza bakavuga ati uyu mwana uko bisa kose hari revo yiyumvamo warangije amashuri rero wiga siyanse ntiwabona akazi kibijyanye n'amasomo wize uratinyuka uza muri hoteli ariko hari ikintu urubyiruko ruri hanze ahangaha bavuga ngo nyamuneka hoteli umubyeyi yakumva ukora muri hoteli akumva n'ishusho itari nziza nk'ubu ngubu abakecuru bari hariya hanze mu cyaro iyo bumva ngo Ngirente akora muri hoteli hari indi shusho basigaye bakubonamo hoteli bavuga yuko abakoramo aba basore baba inkumi mbese urebye hoteli mu magambo arambuye ubungubu wenda bavuga ngo nahatagendwa n'Imana abakoramo bose bakora umwuga w'ubusambanyi niko bimeze cyangwa barabeshye no iyumvire ntabwo ariyo ntabwo bijyanye ni ukuvuga ngo gukora muri hoteli n'ubusambanyi ni ibintu biri different cyane biratandukanye muri hoteli ntabwo bivuze ngo ni ubusambanyi kuko ukora akazi n'umwuga tubikora by'umwuga ntabwo bihuye n'ubusambanyi
ndagira ngo utinyure urubyiruko hanze angaye tugiye mu kabari cyangwa se mu mabare ubona abaseriveri baho ku impamvu wenda bafata ishusho kuri hoteli bagasanisha akabari na hoteli abaseriveri baho baba bisanzura ku bakiriya bagasangira inzoga bagasinda ndetse wenda nizo ngeso mbi z'ubusambanyi uburi ari umuntu amaze kwangirika mu mutwe kubera inzoga anago yikontura wenda nubwo busambanye bwaba ese muri hotel bimeze bite ni wewe hotel itandukaniye nakabari cyangwa bare ari hotel itandukaniye nakabari cyangwa bare mu kabare umukozi abayemerewe gusangira n'umukiriye ariko muri hotel ntago biba byemewe ntago umukozi asangira n'umukiriye ikindi mu kabare umuntu abayemerewe kunzoga umukozi ariko muri hotel ntibyemewe kuko tubikora bya kinyamwuga nkuko wajya gukora akandi kazi makiyubashye ntabwo bivuze ngo twe muri hoteli ntabwo tugira ntabwo dusangira n'abakiriye kandi tunzoga inzoga iyo uyinywa uyinywa waruhutse ntuyinywere mu kazi ntabwo byemere kunywera inzoga mu kazi aha ngaha mpageze ikibazo ngirene nka chef de cuisine wenda no kuri teri ujya ubona abagenzi bawe uko bakomeza bitwara nshaka kugira ngo utusobanurire uravuze ngo umuseriveri cyangwa se umukozi wa kampani wenda ya hoteli ntagasangira n'umukiriya ese asangiye n'umukiriya byagenda ute hari ingaruka zamugeraho so iyo asangiye n'umukiriya hari ingaruka mu buryo bubiri first of all ashobora kwica akazi iyo ni ingaruka ya mbere ikindi n'umuyobozi w'ikigo yamubonye aramuhana aramuhana cyangwa se akamuganiriza izo nizo ngaruka bishobora kumutera cya mbere ashobora kwica akazi icya kabiri ashobora guhanwa niyo mpamvu atagomba kubikora kubera ko bari abanyamwuga aravuga ati kugira ngo ntice akazi kanjye ntabwo ndi bujye gusangira n'umukiriya kuko iyo asangira n'umukiriya arya nk'inzoga akaba arasinze ugusinda ugasanga arimo aramufata ku rutugu ukabona ntabwo ari byiza cyangwa bakavugana nabi ukabona ntabwo ari byiza niyo mpamvu bitemewe kwira gute kunywera inzoga mu kazi cyangwa se kurira mu kazi mwabyiyumviye rero iyi ni inama turi guhabwa na chef de cuisine wa Eastland Hotel chef Ngirene ese Ngirene ni iyihe nama wagira urundi rubyiruko ruri hano hanze rwarangije amashuri rutaratera iyo ntambwe warurangiye ikigo cya saka tuzashaka uburyo kiwe naho tunyarukira turebe kw'ibyo wenda amasomo bigisha ni iyihe nama wagira urundi rubyiruko kugira ngo rutinyuke rube rwatinyuka rugagurukiye umurimo ese ikindi ushobora kutubwira mu kubatinyura ahantu wari uri hari uko wari ubayeho kuba ugeze uri muri hoteli kano kanya uri chef de cuisine ni izihe mpinduka zahinduye mu buzima bwawe ya impinduka zirahari impinduka ntabwo zabura niba umuntu ari yicaye mu rugo ubu akaba ari gukorera amafaranga urumva harimo impinduka hari ikintu cyahindutse nahindutse mu mitekerereze kubera ko mu mitekerereze y'umuntu uri mu rugo niyo umuntu ukora muri hoteli biba bitandukanye menyana n'abantu benshi urumva hari impinduka zikomeye inama wagira urundi rubyiruko ruri hano hanze rukiyicariye mu rugo yaba ari iyihe ya ni ugutinyuka bakegera ibi bigo bikabaha ubumenyi bakaza bari hano hafi muri aka karere bakaza hano muri iki kigo cya saka gitanga ubumenyi buhagije bakiga neza hariyo abarimu b'inararibonye bafite uburambe bazi kwigisha neza bakaza bakabigisha ubundi bakaza bakigaragaza hano twabuze abantu bakeneye bashaka akazi twabuze abantu bashaka akazi ariko urubyiruko mba numva bavuga ngo akazi karabuze akazi kabure gato kandi abakozi barabuze turimo turasaza dukeneye abantu badusimbura murakoze cyane yari chef de cuisine wa Eastland Hotel iki ni ikiganiro tinyuka rubyiruko ku bufatanye bwa Future Film ushaka gukomeza kudukurikirana wakora subscribe ugakurikirana ibiganiro byacu ndetse n'izindi n'ibindi biganiro byose bikomeza guca kuri iyi cano murakoze cyane Ngirene urakoze cyane inshuti yanjye murakoze cyane rukundo